Ni Munyanyindi Randuwa radiyutuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Muhanga mu kagari ka Kanyinya ukomeje gutabaza nyuma yuko mwaka w'ibihumbi 2016 aje guhura n'ibyaga kugwa mu cyobo bikaza kurangira abuze ubuvuzi nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yabura ubu buvuzi. Nta mituweli ufite. Narayibuze. Wayibuze kuva gihe kinini mituweli ufite muze. Mwaka w'ibihumbi 2016 kugeza na n'ubu. Nta mituweli. Ntayo ufite. Bande bayikwimye. Bari abategetsi bacu kuko invite kuko naguye mu cyobo hari hakurya noneho kuko guhindamirana narabuze umuntu ndwaje niko guhindamirana none nkaba ndaho ngaho. Akomeza agaragaza ko inzego zitandukanye zizi iby'iki kibazo cye gusa akagaragaza ko akomeje kugenda yirengagizwa nkana n'izi nzego z'ubuyobozi akaba arahera asaba ko yakagombye kuba yafashwa mu maguru mashya kugira agashobore kuba yabona ubuvuzi. Byaranyobeye n'ubundi cyo banziza none se bahora batanyura kandi nkabibabwira ntimerewe nabi mfashwe nabi none murebe ikintu mwandengezaho na mituweli ntintayo ngira cyokora indangamuntu ndayifite nakikingiza ndagafite keretse nibibonye nk'umuturage mu nk'akajumba nkararira ko ngaho ngomba kuhasiga ubuzima byo ndabyemera. Ugomba kubitewe n'iki? Bitewe ko nabuze icyo mfata. Kuri iki kibazo cya Randuwaridi twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muhanga ari we Neza Yaremye Jeremy maze adusubiza mu magambo yagira ati Munyankindi cyo kumukorera twamusaba akajya kwa muganga. Ni kujya kwa muganga ikibazo cy'ubuzima bakamuvura kwa muganga bakamukurikirana kuko ari mu cyiciro cya mbere yishyurirwa mitiweli na leta. Ni mu gihe kugwa muri iki cyobo kuri ubu byaviriye muri Randuwaridi kuba yazingama dore ko asigaye agenda yikuruza bigaragara ko ntacyo ashobora kuba yakwikorera. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga mu murenge wa Muhanga. Ni kuri uwa kabiri nibwo mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima umukobwa witwa Mukandayambaje Martin yaje gutekerwa imitwe n'abagabo yahuye nabo bikaza kurangira amafaranga yari afite ayabuza ahubwo akaza gusanga harimo ibikarito n'isabune yo koga nk'uko asobanuriye imitwe ko yagiye imutekerwa kugira ngo ashobore kuba yabura aya mafaranga. Ukuntu byagenze nahuye n'abantu babiri muri gare barambeshya ngo hano hepfo ngo ugiye kugera Nyabugogo ngo habaye ikibazo ngo ikamyo yagonze imodoka yari itwaye amafaranga ya banke ngo none ngo barimo gufata abapolisi bari gufata abantu ngo bafite amafaranga arenze 600,000 ngo na telefone ngo ninshake envelope ngo nyishyiremo bya bintu ngo nzinge neza ngo nindangiza ngo nshyire mu gikapu ngo mo imbere birangije envelope baragenda barazizana mu yabo bashyiramo ya telefone yanjye n'700,000 nari mfite telefone za ebyiri barangije umukobwa ahita abanza aragenda. Birangije wa muhungu mugufi y'ukuntu turamanukana tugeze hano epfa tugiye kugeraho uyu mukobwa yarari hafi yaho arangije nawe ahita nkatarambwa ngo agiye kugarura wa mukobwa baba bagiye gutyo ngeze hano epfa ku ipoto ngiye bundi nandi ndi muri gare downtown ariko ngiye gusohoka mvuye mu modoka iwacu ni mu karere ka Gasabo nari mvuye ku ishuri Mount Kenya nari ngiye mu kazi. Akomeza asobanura iby'iyi imitwe yagiye atekerwa kugeza n'aho abahaye umubare w'ibanga wa telefoni ndetse n'uwabanye akoresha. Noneho ugiye ndamugana ngiye Nyabugogo ariko ngiye kubanza ngiye na hano mu isoko muri shike nshakemo agakanzu ko kwambara umugwa mukobwa arambwira toke mama curuza Nyabugogo ikanzu za make yabibaye byiza uwo mutubuzi bibaye byiza waza tukajyana nta kibazo bantwaye 2007 na yari ari kuri mobile money na yari kuri konti mpemberwa wabaye password seza banshutse urumva nawe bambwe nubye downtown bwa mbere nari mpakandagena cyaga Nyabugogo nikomereza nkavaremera nkomeza kwishura yego none arambwa ati wowe hamagara umubare wawe wibanga kuri mobile money nurangiza uhamagare no kuri konti mpemberwaho nje nta kibazo nari mfite noneho birangije byose ndabikora bambwa batoke zizimye nurangiza uzishyire muri izo envelope ubikugende tugende tujye kwereka imodoka ndangije byose ndabikora ndangije ndagenda maze kugenda ngeze hano ku ipoto rihari Rwanda nibwo nari ngaruka kenje ndeba muri envelope cyanago mbizi gusa nje nabonaga ngenda noneho birangije ndebamo muri kiragikapu nimwe byare biri mbona harimo envelope irimo ibisabune
biponda ponze aribyo bino ubitangira ikibazo ndangi kugomare bari nyine barunduye bagiye. Bamwe mu baturage bavuga ko batumwe no kubona umukobwa nk'uyu ujijutse yatekeye imitwe, gusa bagasaba ko leta yakagombye kuba yagira icyo ikora kugira ngo ibi bisambo bishobore kuba byahashwa mu maguru mashya. Hano muri rusange rero ikibazo gihari ni kimwe, hari urubyiruko rwinshi cyane rw'abashomeri, ntabwo ibi ngibi bizigira bidakomera leta nidakumira iki kibazo kiri hano ntabwo bizigira bikunda. Mva birantunguye kubona ngiye ibi bintu bibaye, ibi ntabwo nzi ko byabaho. Nye nanzi ko nibura batubura umuntu utarize, none n'umuntu kuba n'umuntu ukona umuntu batubura yarize ni ibintu biba bitumvikana rwose. Umva nake ukeka ko yashinzwe umutekano bahaguruka bakajya bafata buri hamwe hose, kuko ahantu hose aho unyuze hose hagenda ukabasanga, ntabwo ari aha honyine babiri kuko n'ahantu hose. Ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru, umwe muri ibi bisambo yari amaze kuba yatabwa muri yombi n'urwego rw'irondo. Ibi bibaye mu gihe Leta y'u Rwanda imaze iminsi mike ifunguye imfungwa zisaga 1,300 ziganjemo izagiye zikora ibyaha bigiye bitandukanye, harimo ibyo gukubita ndetse no gukomeretsa n'ubujura. Remy Ngabo, Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Yaje kuri Mobile Money. Yaje kuri Mobile Money. Yego. Yego, turabibona ariko muri mashini rwose. Yego, turabona wakiriye nta kibazo. Yego, Emmanuel, none wakiriye angahe? Nakiriye 40,000. Turabona hari akabazo gatoya kari kakiriho, tukubwira muri mashini tukakuvanijeho kugira ngo ubone ukuntu ushobora kuba warotera. Ni ikibazo gikomeje kugenda gifata indi ntera mu bice binyuranye by'igihugu ku bujura bugenda bukorerwa abitabiriye ibikorwa byo kohererezanya amafaranga muri serivisi zimenyerewe nka Mobile Money, bugamije kungukira mu gutwara utw'abandi, aho ahanini bagaragara nk'abibeshye cyangwa kwitirira umukozi mu kigo cy'itumanaho. Bamwe mu bakora ubwo bushukanyi bavuga ko bagorwa no kubakurikirana mu gihe bagutwaye amafaranga wari ufite. Hari ukuntu ujya kumva umuntu araguhamagaye ngo nitwa runaka ngo mbereye ahangaha ngo nari nyobeje amafaranga ngo nyoheza kuri nimero yawe akakubwira ngo umubare w'amafaranga runaka nunohereje nk'100,000 ngo nagira ngo yanyoherereze ngo batarafunga ngo simukade yawe ngo cyangwa se ngo mpamagare kuri MTN ngo bayifunge. Ni ubujura ahubwo burenze bw'indengakamere, ugasanga nk'umuntu akoresha amafaranga yari afite kuri balance kandi uba mubeshye ngo umwoherereje amafaranga kandi ntayo ushyizeho, ugasanga n'imbara yafiteho koko ahisa yakoherereza. Ni ihohoterwa rikomeye cyane baba bakorerwa n'akarengane, n'ubujura burenze. Wayagarurirwa na ndetse ko umuntu uba yatwaye utamuzi, ntiwakongera kumuhamagara ngo usange nimero iriho ahita ayikura, ntiwakongera kumubona, ntiwakongera no kumufatisha. Ngo njyewe ngo ni umuyobozi wa MTN, ngo hari umuturage ngo ugejeje ikibazo cy'uko ngo amafaranga yoreye iwawe, ngo none rero ngo mu buryo bwo koroshya ikibazo ngo tugiye ngo gufunga simukadi yawe ngo cyangwa ngo yafate ngo uyamwoherereze. Hari abiyita ngo ni abayobozi ba MTN cyangwa se akavuga ngo njyewe ngo ni amafaranga ngo akuyobeyeho ngo none ngo mfasha ngo uyanyoherereze. Iyo mubwira rero ngo ugiye kureba muri balance ntabwo abyemera, ahubwo iyo abonye ko wamuvumbuye ahita ashaka uruntu rw'urututsi ntasubiramo hano agahita gutuka. Hari igihe iyo utigeze uhura nabo ngo ubavumbure, ayo mafaranga uragira gute uhita wongera ukayohereza? Akenshi badukunda guhura nabyo, akenshi arajya kubwira ngo akakubwira imibare ukanda niho bahita bakwibira buriya. Iyo akubwira imibare ukayikanda cyane akenshi ukoresha kode yawe akabona amafaranga agahita agenda uriho ufite kuri konti. Abitabiriye ibikorwa byo kohererezanya amafaranga basaba ko ibigo bifite mu nshingano serivisi zo kohererezanya amafaranga gukurikirana abo batekamitwe mu gushakira umuti icyo kibazo. MTN irasabwa gukurikirana aba bantu kuko babaye benshi, abantu bagenda babura amafaranga yabo, hari n'abantu noneho bagucunga bakareba umubare w'ibanga bakabagira gute bibiyohereza amafaranga yawe ukayabura, kandi MTN ntigire n'iki ugufasha, aho ugasanga umuturage abihombeyemo atari ukubujiji bwe, ahubwo ari ukuba ari abatekamutwe bamaze kuba benshi MTN ikaba itabakurikirana. Ikibazo gikomeye cyane kuba umuntu yaguhamagaye uko babireba muri sisiteme zabo bareba ahantu abari muri MTN bakagombye kuba bavuga ngo uyu muntu iyo simukadi iyi nimero ihamagarira ahantu yakagombye gukurikiranwa umuntu bakamufata, kuko nimba ahamagaye ntagamba byanze bikunze ntabwo ari umuntu umwe abahamagaye, ahamagara n'abandi kuko n'abagenti ntabwo batuburira abaturage gusa ko n'abagenti barabiba.
Ku murongo wa telefone twavuganye na Musugi Jean Paul Umuzi uhagarariye ibikorwa bya Mobile Money mu kigo cya sosiyete y'itumanaho MTN Rwanda atubwira ko iki kibazo kiriho ko kandi hari ingamba ziri gukorwa kuri iki kibazo. Turabasaba namwe mukomeze dufatanye umuntu wese ukoresha yaba ari Mobile Money yaba ari ikoranabuhanga rindi hari abantu nyine babateka mutwe hirya no hino kenshi bakunda kwishyira inyuma y'ibikorwa nk'ibi akenshi bagakoresha amarangamutima nk'uko nabikubwiye kubwira mbabarira ndi kwa muganga ndibeshye nkohereje amafaranga ugasanga umuntu ayamwohereje atabanje no kureba mu by'ukuri ko ayafite cyangwa se ndibeshye akakoreza mesaje zipfuye yakoresheje nimero ze hanyuma yo kubwira ati nutabikora ndi umukozi wa MTN ndafunga nimero yawe. Mu by'ukuri nta mukozi wa MTN nta mukozi wa Mobile Money ushobora gukora ibintu nk'ibyo. Nicyo rero tuba tugira ngo abantu basobanukirwe akenshi mu bufatanye n'inzego z'umutekano nk'uko nabivuze haruguru yaba ari RIBO yaba ari polisi y'igihugu abo bantu turakorana abo bantu tukabafata abo bantu barakurikiranwa barafatwa kenshi ariko mu by'ukuri nk'uko nawe ubizi gukurikirana nabyo ntago ari ibintu bisaba umwanya. Igikomeye tunakangurira abantu umunsi ku wundi ni ukwirinda kuko kwirinda nibyo bidufasha binaturinda ari uwo mwanya amara ajya gukurikirana akaba ataye akazi. Yakomeza avuga ko bakomeje gukora ubukangurambaga ndetse n'ubuvugizi aho bakorana na Banki Nkuru y'Igihugu n'urwego rw'ubugenzacyaha RIBO mu Rwanda ngo bakomeze gukumira no gukoma mu nkokora abakora ubwambuzi bunyuze mu itumanaho. Javier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.